Wampaye amakuru ahubwo. Njyewe Mbwira ntabwo ahubwo. bishoboka. Rero ukazajya uza ahangaha buri gihe uza kwirirwa unesha umutwe nimereye neza, then ukaza umbwira ngo ibiki n'ibiki. Urazi iwanyu, njyewe rero narakumenaho. Rindira, ku buryo n'indi wese ibyo utazajya ugomeza kuzajya uza umbwira ngo uje kumfataho amakuru. Basi. Afite amakuru. Ngwino nkubwire. Ubwire iki? Ngwino nyine nkubwire. Kugira ngo bitagenda Ngo gute? bari buze nkubwire. Ijambo rimwe gusa mpita nsubira mu nzu. Nyine umva mbese nkubwire, igira hino nkubwire. Uri no kuntereta rero. Nyine reba ukuntu ngize, reba ukuntu umenyeho amazi. Ene kumenaho amazi se? Wanyihereye ikiganiro se? Basi wanyihereye amakuru. Hari amafoto yakoherereje. Ubi, menshi, ibintu byinshi gusa. Ah, urabaza wowe Mana. Nakoze. Nyagasani. Byose. Njye nakubwiye ko Amafoto ntunzwe iki? n'umunwa. Reka turebe. Amafoto rwose. Ako nako iyo niyo yakweretse. Vuganiye ko Iyo si bwo wamuhaye nkangahe? Ari amafaranga menshi hano habuse, ntureba? Iyi ngiyi yari yanciye ibihumbi Iyi magana ngiyi njyewe narayiguhaye, then nawe uhita uvuga uti urampereza amafaranga kimwe kuri kimwe. None se ubwo ngubwo umbwira ngo urankunda? Nyine si dukunda, nta ikibazo kuba narariye Ufite amafaranga abandi, yawe. ufite abandi ukunda. Abahe se kandi? Ntabwo byaba byumvikana. Abo wasanze mu rugo, usibye uno munyamakuru waje kuza kunteza ingaru hano. Njyewe ntacyo ntwaye, ariko nimwakomeza na gahunda zanyu, nanjye nkikomereza izanjye. Kuko umaze kubidobya. Urambihirije, urambihirije. Oya, ariko njyewe nshobora no kubunga. None ibyo ngibyo by'abasore bandi se yarabizi? Yari azi ko barya amafaranga, atari wowe ubizanye ngo n'aka gasore. Ariko nyine wowe uramukunda. Kwanza ngiye ntabwo nabyo. Nyine tuzamubwira. Ntabwo Umva, nabyo. umva, twivuganire. Turabisubiramo, murambaza. Ase ndafata umugabo wanjye nawe Urambaza iki? ukamufata. Nyine reka njye ngire icyo mwibariza. Murambaza iki? Ni wowe watumiye? Njye nabatumiye hehe se? Ntabwo twe twicara muri salo turimo turaganira ibintu byiza n'imishinga tugiye kugeraho muri ino minsi. Allo. Sawa. Amakuru. Wa mukobwa duturanye mbonye yinjiye ikipe, kandi ari kuvuga ko ashaka gutubura umwana. Oya. Uriya uherutse gutuburira umutipe. Umva, none ushaka igituburira. Yihinjiyemo undi. Eh. Hinjiyemo undi muntu. Ii. Umva, narindi muri shooting ahantu, ahubwo reka mfatireho mitenzi. Iyo nkuru itancika, ndumva igurishwa. Sawa, mesi. Yishyushye kurusha n'iyi ngiyi twari turimo gufata. Uri tayari ngo tugende? Cyane. Izi nzira se? Twagiye. Kamerama, uri tayari ko iyi nkuru iri buze gutwika cyangwa ni bimwe byawe? Tugomba kuyitwikisha kuko nayo ubwayo. Iyi ni hano, ni mu muryango. Guys, ubu ngubu nanjye ntegereje kureba ugiye gutuburira. Ase kamerama, ubundi ko ufite ubwoba, wakigiye imbere ukabafata neza. Kamerama, utari kuzuminga neza ngo wereke abantu. Ubu ntabwo uri kubona? Yuhita, dore umugabo bagiye gutuburira, ko ntiyaryohewe wa. Guys, uyu ni wa mukobwa muherutse kubona twafashe adutabaje, atuburiye umusore. Dore ubu ngubu ni umuturanyi uduhamagaye ngo agiye ngo hinjiyemo undi mugabo agiye gutuburira. Muri kubibona ukuntu yamuryamyeho ahangaha, arayamumaraho icyo nzi cyo, uko ari kumureba, ariko aya arayamumaraho yose. Ahangaha yose arahita yamukora. Dore uburyo ari kumureba, dore ukuntu arimo aramureba, ariko. Kamerama wabegereye. Hamwe Aradufasha. Nari nicaye meze neza. Aradufasha. Kamerama muzungu n'ubundi yatubonye ntacyo turamira. Aradufasha. Njye nigeze mbatumira. Aradufasha. Guys, Nagombaga turafashwe njye nigeze ubundi mbahamagara twabigenza. Nigeze mbatumira. Ese hari ikintu tubutwaye? Si ibyo. Nta kintu umuntu Hari icyo dukoze? Umunyamakuru nanone nawe tena. Hari icyo dukoze? Ntabwo bishoboka. Hari ikintu Urimo abasazi cyane. Hari ikintu dukoze? Buri munsi mba nimereye neza mukaza kunesha umutwe. Nese tugutwaye iki? Hari ikintu tugutwaye? Bimeze bite? Bimeze bite? Nase ubundi njye nigeze mbahamagara. Nyine twebwe twiboneye amakuru reka tuyafate. Hari Niboneye ikindi? amakuru se ninde muntu wabaha amakuru? Amakuru y'iwanjye mu rugo nabwo musigaye munyinjira muza mufata amakuru. Nese hari icyo bigutwaye? Bitakintwara. Hari icyo bigutwaye? Ntabwo uyu munsi ndi buhereze. Hari icyo bigutwaye se? Reka ntabwo bishoboka. Oya nta kintu. Uyu munsi waramenye. Nyine reka twe twifatire amakuru. Shari ndaje. Hari icyo Nese hari ikintu bigutwaye? Hari icyo bigutwaye? Wambaye amakuru. Yewe ntabwo bishoboka. Rero ukazajya uza aha ngaha buri gihe uza kwirirwa unesha umutwe nimereye neza then ukaza umbwira ngo ibiki n'ibiki. Urazi iwanjye njyewe nari narakumenaho rindira. Ku buryo n'undi wese ibyo utazajya ugomeza kuzajya uza umbwira ngo uje kumfataho amakuru. Basi Afite amakuru. Ubwira iki? Ngwino nyine nkubwire. Kugira ngo bitagenda Ngo gute. baruze nkubwire. Ijambo rimwe gusa mpita mu nzu. Nyine umva se nkubwire. Igira hino nkubwire. Uri no kuntereta rero. Nyine reba ukuntu ngize, reba ukuntu umenyeho amazi. Nari nakumenaho amazi se? Wanyihereye ikiganiro se basi, wanyihereye amakuru. Ase amakuru iryo jambo njye sindishaka kuko njyewe ntabwo rigeze ngutumira ngo ngwino nguhereze ikiganiro. Ntabwo rigeze ngumbwira ngo ngwino nguhereze amakuru kuko nta makuru mfite. None se niba nitumiye? Ntabwo ndi icyegeranyo. Niba nitumiye. Witumiye rero yafata uko ubishaka. Ubwo urafata Ahubwo y'ubonye. mbwira. Uno mugabo se. N'uwawe se? Nyine mbwira bimeze bite? N'uwanjye. Ntabwo ari uwawe. Nawe ugiye kumukora ka kandi se? Ntabwo bikureba, niyo mpamvu ibintu byanjye byose mubifata mugahita mubishyira hanze ngo nariye abagabo amafaranga. Kuyabarya ni ubushake bwanjye. Nyine ugiye kumukora ka kandi? Nakamukora naramubyaye. Ntabwo aha ngaha wanyima amakuru n'ukuntu ngize. Ndebera kamerama wabonye ukuntu bangize. Nakumenaho amazi se. Aka kazi ntabwo koroshye. Sawa. Reka niganirire nawe. Njyewe nyine nari ndi ahantu ndi gufata aka interview. Numva amakuru y'uko wiboneye iboro. Nanjye mpita nzaniruka. Nanone Hari icyo bigutwaye se? Uza wirukanka nta no kugombera umpamagara. So ufite nimero yanjye kuki utajya ubanza ngo nampamagara ubwire uti uyu munsi cyangwa se muri iki cyumweru niyihe boga afite kuzatubura. Nta nubwo wirirwa unabimbaza cyangwa se navuga ngo ninde muntu muzaryamana muri uno munsi online. Hari ikintu uzi gushaka no kubimbwira. Nase ubu nabikubaza kandi njye mba nishakira gitumo, mba nishakira kuza nyine mpitamo. Erega nubwo nashaka kuriya mugabo abimenya. Ntabwo ashaka abimenya. None ureba amazi ahantu yamenye hose. Ese birandeba? Abimenya. Nashake ntabwo bindeba. Umaze kumukoraho akantu se? Amukoraho se njye ndinjije. Yaramubyaye se. Wajuje icyo nzi icyo. Ndabafite. Amaze kuguha angahe? N'utwo 400 twiwe gusa babunze imbere yanjye agira ngo ni iki kintu. Nitwo yazanye. Nta n'utwo nguzo. Hari icyo murakora se? Cyangwa aranakuze ntabwo ameze nka rwa ruswende rw'ubwashize. Ese ruriya byarangiye gute? Wararwishyuye cyangwa? Mwishyuye gute ariko? Wamuhaye ibyo yagusabaga ariko? Mbimuha mwiki? Mdiye mbamaze kurya ariko nari. Ko yari yasisibiye se ngo uramwishyura byarangiye gute? Ase mwishyuye iki? Hari ngo nutamuha amafaranga uramuha ibyo yashakaga. Ntabwo byavamo ariko. Nizere ko noneho ubu ngubu uriya ubwo akuzemo aragura n'akantu gakazi. Ubwo nyine nawe naza ubwo sinzi ukuntu muri uyu muvuga. Umaze kumukura aha ngaha se? Ejo ndi nyine yampaye 2 miliyoni. Ko numva ukazera. Uriya wari kugucangamo inote amamiliyoni apa nibyo uduhumbi twa kagatipe. Ha! Kagatipe kamwe telefone. Bisazi bihita bivuga bizamuka no mu matwi. Ah, kumbi niyo gahunda wari ufite. Niko amafaranga yanjye yose wariye ntiwanankundaga? Ntibyumvikana. Bimeze bite, chérie? Ubundi bimeze bite? Bimeze bite? Ese koko urya amafaranga? Oya, no, ntabwo byumvikana. Amafaranga yanjye wari umbwira ngo Ese ntabwo yawe wankundaga kuyarya se? ari ikibazo, Ntabwo se wankundaga? simukundana? Ntiwankundaga? Ahubwo wowe niwe nakabikubaza. Ya. Ko numva None ugize se ikibazo abo ngabo numvaga ngo ubwo busore bimeze gute? Ese ni ubusore nyine bwanziniraga amafaranga tute twamenyana? Ntabwo byumvikana. Nkuko twamenyanye WhatsApp nyine na Instagram. Amafaranga wariye menshi. Nariye menshi nyine, na n'ubu ngubu nzakomeza Bimeze gute? nyarye. Simbyumva. Mbese ubu ni Simbyumva. kubera iki Ntabwo kubona? nabyumva, sinabyumva. Kubera Bimeze gute? Bimeze neza. Ntunkunda? Ah, ndagukunda wowe. Reka na ziriya nsoresore z'iki gihe. Gusa birambabaje, birambabaje. Ntabwo ni ikibazo. Nari mfite gahunda y'uko tuzakora gahunda, ejo bundi twari kujya Dubayi, none ibintu byose urabyishe. Mbese nabyishe gute? Byumvikana, Fred. Ah, njye rero iyo ngeze ahantu heza ke. Ariko se njyewe nkoze iki? Aratuma nakuvuga no mu izina kwanza, wowe wa munyamakuru we, buri gihe. Njyewe? Buri gihe uraza ukabidobya ibintu byanjye Buri bigeze gihe ahantu bigeze. karamusiga. None se hari icyo? Njye urabona njye narisize mukorogo, urabona njye uruhu rwanjye Mbese rwasize iyi nzobe niyo wari ufite? Cyangwa ni uruhu rwawe? Twakundanye uri igikara. Sawa, komeza nyine usakurize. Si wowe ubiteye Njye se? se nkoze iki? Umva rata wa mugabo we, twivuganire. Vugisha umugabo wanjye kubera iki? Reka nyine Icyo njye muganire. ntakubwiye kubera iki Nta watakikubwiye? kintu Reka ntavuga. ngire icyo mubaza. None ushyize kuri public. Ah, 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 Ushyize nawe reka public, ibyo ngibyo. Abanyamakuru iki? Huh? Ni gahunda Reka wari ufite. njyewe ngire icyo mwibariza. Mva nyine mubwire. Oya, no, nta kintu Nta wambwira. kintu nawe uri bumubaze, ibintu byose uri gukomeza umubaza. Koko, Cyangwa bibaho. urashaka kumushyira nawe abakobwa bandi Sure. Njyewe ndashaka Iyo kumwibariza. umbwiza ukuri kare kose. Njyewe ntunzwe n'umunwa, nitungiwe n'umunwa, reka nibarize nivugire. Utunzwe n'umunwa. Ntunzwe n'umunwa, hari ikindi se? Ntabwo Umva ntabyo. mubwire, umva mubwire. Bimeze bite? Nyine umva mubwire. Mbwira, mbwira, mbwira. Subizi ko cyagiye naho. Cyagiye. Umva nyine Turi nkubwire. Dubai, mbwira. Nyine wowe wari uri Dubai, njye Eh. ndi iwacu mu Eh. Rwanda, urumva? Eh. Urambwira ngo mpereza ifoto, ndayiguhereza. Then warambwiye ngo nimara ngo kuguhereza ifoto urampereza amafaranga. Kubi. Ntabwo wampaye amafaranga nanjye Byose nguhereza. amatelefone ndagura. Warayiguze rero. Byose waramwoherereza? Eh, byose. None se yaguhaye amafaranga? Namugurira akamodoka ejo bundi, ariko reba uvuye. Mbese hari ikibazo? Hari amafoto yakoherereje? Ubu menshi, ibintu byinshi gusa. Ah, urabaza wowe Mana Nakoze. nyagasani. Byose. Njye nakubwiye ko Amafoto ntunzwe y'iki? n'umunwa, reka turebe. Amafoto rwose. Ako nako iyo niyo yakwereka. Uganiye ko Iyo si bwo wamuhaye nkangahe? Ari amafaranga menshi hano haba se ntureba? Iyi ngiyi yari yanciye ibihumbi Iyi magana ngiyi njyewe narayiguhaye. Eh. Then nawe uhita uvuga uti urampereza amafaranga kimwe kuri kimwe. None se ubwo ngubwo umbwira ngo urankunda? Mbese dukundana hari ikibazo ko nari Ufite amafaranga abandi, yawe? ufite abandi ukunda. Abahe se kandi? Ntabwo byumvikana. Abo wasanze mu rugo, usibye uno munyamakuru waje kuza kunteza ingaru hano. Njyewe ntacyo ntwaye, ariko mwakomeza na gahunda zanyu nanjye nkikomereza izanjye. Kuko umaze kubidobya. Urambihirije, urambihirije. Oya, ariko njyewe nshobora no None kubunga ibyo ngibyo by'abasore bandi se yarabizi? Yari azi ko barya amafaranga, atari wowe ubizanye ngo n'aka gasore. Ariko nyine we uramukunda. Kwanza ngiye ntabwo nabyo. Nyine tuzamubwira. Ntabwo Umva, nabyo. umva, Turabisubiramo. umva twivuganire. Turabisubiramo, murambaza. Ase ndafata umugabo wanjye nawe Urambaza iki? ukamufata. Nyine reka njye ngire icyo mwibariza. Murambaza iki? Ni wowe wabatumiye? Njye batumiye hehe se? Ntabwo twe twicara muri salo turimo turaganira ibintu byiza n'imishinga tugiye kugeraho muri ino minsi, then ngahita mbona nawe wahingutse hariya n'amakamera n'ibiki byose. Iriya modoka urayinsubiza. Eh, bihinduye isura. Modoka urayinsubiza. Oya patro, oya rwose, oya. Oya, ntabwo. Urayinsubiza. Oya. Urayinsubiza. Oya, ntabwo yayigusubiza. Ntabwo ngiye. Ese ndongera njye ngendesha amaguru kandi Ujye nayimenyereye utega moto. gutwara. Ujye utega moto. Ntege moto, Jennifer, njye ntege moto? Kwanza reka nitahire, ndabona. Oya, wigenda. Karitsiye yanyu ubundi bamo basazi cyangwa? Narinzi ko ari uko nguko umeze, ako narinzi kandi ni wowe bitenge ubu ngubu. None se Nakwereka. njyewe ikibazo? Igihe cyose uba Waretse wahereye nkifatira gusa. amakuru, wanyiheye amakuru ariko. Ese ndaguhereza ayahe makuru? Umaze kunteranya na chéri, then nta nubwo zongera no kumeza n'amafaranga, abanyamakuru b'abasazi Ubundi nkawe. uragira ngo nkubwire iki, wowe munyamakuru? Ushaka ko Nyibwirira nyibwira nyine ukuntu mwamenyanye. Uyu mukobwa twahuriye Dubayi. Ngiye kubera ko ndi umu businessman, naba ndi Dubai, mvuye mu Bwongereza, nkamuhamagara akaza tukenjoyinga, ariko ntabwo nari nzi ko afite indi mipango. Wamwakaga ifoto nawe akaguca amafaranga. Akanca amafaranga, nkumva nta kibazo, amafaranga aba ahari n'ubundi nta kibazo. Ni kuri ibi bintu kubera akoze. Uhitamo no kumugurira akamodoka. Yari afite imodoka rwose. Wari ufite iyihe mishinga kuri we se? Bo njyewe numvaga n'ubundi nzashaka umudamu w'iwacu i Rwanda ahangaha. Uyu mwana naramuhisemo, ariko ntabwo nari nzi ko ari Marine imeze gutya. Ah bébé, kubera iki njyewe unyita Marine ariko? Ari Marine. Kubera umunyamakuru nk'uyu nguyu, kubera iki njyewe wanyita Bibaho. Marine? Ntabwo ari Marine. Ntabwo Nibwo mbyumva. buzima. Ntabwo mbyumva ubuzima se. Yambwira amafaranga yari afite, yabuze, wabuze iki ubundi? Ah, bébé, ndagufite, nta kintu na kimwe Ngiye nigeze gusa- mbura usibye uyu akabido byaje ugasanga ako data abanyamakuru Mwohereza ntabwo amayero mukunda. Ntabwo ari n'amadolari, ni amayero. Ariko ibintu aba yigize iki se simbizi. Abo bandi se ubundi baguhangana n'ubwo busore bwa nta Umva kigero. nyine mubwire nyine, umva nyine mubwire. Ntabwo mbyumva. Urumva uko wakishimira ko nababara? Simbyumva, nawe urambabaje. Nyine Urambabaje. ihangane nyine mubwire. Unyiciye umunsi vraiment. Ese nguciye umunsi gute? Use ubu ngiye kuba ndi kurira wowe kumara iki? OK, basi mwiyunge. Ntabwo twakwiyunga gute? Mwiyunge nyine Rero bishira. n'aka kantu katagukomeretsa. Bigende gute none? Uragira ngo ugende gute? Nyine gera hino. Wikoreye iki? Umva nyine mubwire ikintu kimwe ushaka kukubwira. Urambwira iki? Nyine umva mubwire, ntabwo nabikoreye urwango. None? Nari mfite ikibazo nyine cya Ni ukuvuga ko nanjye ushaka kuntubura nk'aba bandi? Oya, ntabwo nagutuburira. Ushaka kuntubura nk'aba bandi? Ntabwo nagutuburira. Sinabyumvaga byose ibyo wabwiraga. Oya. Ngo icyo gisaza nacyo ngomba kukirya. Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Nabyumvaga. Oya. Ibintu byose nabyumvishije. Ubifata gutya. Burya wasohotse nawe nmusohoka inyuma, gahunda zose nazumvisha wari ufite. Ngaho basi, sorry. Njye ubu nakurikodinze ibintu byose Umva kumbi. nyine nkubwire. Wababeshyaga se? Nababeshyaga kugira ngo nyine bafite, urabizi abanyamakuru barazagafata inkuru mpimbano iri y'ukuri bakagenda bakayikuramo ibintu umuntu atazi, sibyo? Ngaho ihangane nyine, si Nanze umukobwa w'umuzungu, nemera umwana w'iwacu i Rwanda, none kumbi nyine ni ihangane ariko. Wamubabariye se bro? Ntabwo namubabarira, dore yanyambitse impeta ubu ngubu. Kuri ibi, Niwe Nanjye nari namuguriye impeta, ibintu byose. Ko yayambaye ahangaha se kandi bayishyira? Abambeshya nyine, abambeshya. Namubwiye ngo ayishyire ahangaha ariko arambeshya. Kamwambike. Twarasezeranye. Kamushyiriremo. Mera neza ubwo tuze kwiyunga noneho. Ese abo bakomanga ubundi ubwo bo baragenzwa n'iki? Ngabo ntabwo ngiye mbasi. Ubwo abo ngabo sa? Nakubwiye ko ngiye bize neza. N'ibintu wankoreye rwose ntabwo twakumvikana. Ese igihe wahereye nakwinginze, nta kintu na kimwe njye ntakoze, then urashaka Ibintu kongera nagutakajeho iki? Nase ko twe tumaze kumvikana ko ugiye kunyambika neza impeta wanyohereje mu ndege ntarigeze nanayipima, nkayambara hano, then ukayihakura. Wasaze ukaba itagukwira se? Ese urareba impeta se yagarukira ahangaha? Sasa itagukwira. Uruzi umubiri wanjye ungana gute se? Impeta ukuntu ihenze. Ubwo bishatse kuvuga ko nyine n'aya mafaranga ajya kumpereza ari make? Ibyo nagutayeho byose ubundi naremeye benshi, naremeye benshi, nta n'impamvu yo kugura. None se bro, ko ushaka kugenda? Oya, nta mpamvu, ngewe navuga ari kino nguyu. Oya, ntabwo twari twe twatuma umwanga ariko. Nta kintu twavugana. Oya. Jyana, jyana. Oya rwose, ntabwo wabidukora. Naremeye benshi, ntajyana. Aragiye se koko? Aragiye se koko? None se ko ndeba gutyo, ngewe ninjye utumye agenda? Ibyo mwavuganye ndabizi. OK basi, tuzi tuzi tuza. Ubu buri munsi najyaga nibonera amafaranga, ariko kubera umunwa wawe n'izi kamera uzi ubu None uri se ko ari umunwa untunze, uragira ngo mbeho gute? Narakubwiye ngo uzankoraho, wanga kubyemera. Nese niba wowe ubigendamo nabi? Ugendamo nabi se waje wampamagaye koko? Iyo umuzana se bucece, ngewe ko nahamagawe. Wahamagawe, ariko kubera iki buri gihe muba mushyiraho ingenzi, mushyiraho ingenzi kubera iki? Tuba twishakira amakuru. Muba mushaka amakuru kuri njyewe. Nese ubu turebe ako kameta se ngo yakoherereje? Ndi kukwigira imitwe. Imitwe turebe. Kamerama wakabonye umukobwa ari mu kazi. Nkiri mu kazi. Uri mu kazi kabisa. None se wumva nkwibarize, kiriya kiviye ubundi nyibwirira neza story, dore kiranagiye. Mani, Wari reka umaze nkubwire. kugikura angahe se? Nyine reka nkubwire, tujye tunavugisha n'ukuri. Njye nimba ndi mu byanjye, mba ndi mu byanjye bindeba kandi binaye mfite n'inyungu. Rero nta mpamvu zo kuzajya uza buri gihe unguyeho. N'uzajya uza ushaka n'ayo makuru ko ushaka ko njyewe umenya ngo ndi kumwe na runaka, ujye ubaza mbere umpamagare ufite nimero yanjye, sibyo? Tubyumvikane. Nguhamagaye ntabwo Ubutaha ntazazana noneho uvuye muri Amerika ukaza unsakuriza. Nguhamagaye ntiwabyemera, nicyo kibazo. Nizanira umuhinde ubu ngubu twicaye aha ngaha, uzatangira unsakuriza. Ntabwo nguhamagaye wanyemerera. Kuki ntakwemerera? Ariko tugakora ibintu biciye mu mucyo, apana kuzungwaho. Ntabwo Nawe yajyaga wanyingurira. nampereza Okay. nawe Okay. nkayabura. Ntacyo, reka tubirangize. Ubutaha nzajya nguhamagara. Hari ikindi? Wowe genda umuteretse, umusabe imbabazi kandi biraza gucamo. Ngo yambabarira. Wari umaze kumujyana? Abasaza iyo bashaje nyine ni uko biba bimeze, iyo afashe umwanzuro aba awufashe. Hari akantu se wamuremeye? Muremera akahe? Namuhaye amafoto nk'abandi bose. Nawe ni amafoto gusa? None? N'iyo modoka? Niyo modoka yarayimpaye, nawe ntari ibitu, ntabwo nzongera kujya ngenda n'amaguru. Inshuti zanjye zose n'abakunzi banjye bose ahantu baba bari nzajya ndabasuhuza. None abamfollowinga bose tu mbone n'uburyo ahubwo ndaje ejo bundi nzabikorere agafete gatoya. Reka njye nitahire da. Genda, icyakuzanye nyine uragikoza. Ubundi utongera Wari waje kumenaho amazi. Ntakumenaho, ubutaha nzagushyura izashyushye. Oya, cyangwa ni ubuto. Sawa, ubuto. Ariko ubutaha basi nzaguhamagare. Uzampamagare mani. Uzanyitaba Nibyo bari se? byiza biri serious, nzakwitaba. Nugira uwo ubona uzambwira Mani, se? nzakwitaba. Ndetse ushaka inkuru, ushaka kumenya ngo uburyo mbigenzamo, ngo haya nta n'ikintu ugeze kumbaza kare ngo wambwiye ngo ariko ngo ubundi ngo ikintu wowe ukoresha ngo kugira ngo Ugira imiti? Ngira imiti se? Ngira iyihe miti? Ngira iyihe miti ko? Nese ni igiki gituma uhabwa amafaranga angana kuriya? Uko ndeshya nuko nteye. Nibyo bibitera ukigarurira imitima y'ibikire. Ibyo ngiye birandeba, ibyo kwigarurira imitima ko nzayigarurira rimwe ahubwo. Reka nitaye noneho, basi reka mushimire. Genda, urakoze kumparabika we. Ubu ngubu ndaje mbone n'ibi byose hanze. Oya, ntabwo nabishyira hanze. Tubyumvikanye hasi. Ntabwo ndi bubisohore. Ntarimo. Sawa. Byizere.